Ahantu tubihishemo hano se? Yego. Ko bariya abana bari guhisha ikida? Aha, reka nze mbatsimburire. Kumbe ni agapira nacyo, reka nzaza nkakina. A few moments later. Yesu we, mbese ninde watwaye agapira kacu we? Igihe twaburiye agapira kacu, kumbi niwe wari ugafite. Agapira kanyu se bakitwa ngo? Bakita agapira, uzi ko usetsa. Agapira neza nka rusange, nimba ari akanyu mugahamagare turebe nimba kita. Ariko kano kana abantu kari gukinisha karabazi. Basi ni Kadafi, iyo ni Tireri cyangwa ni Jackie na Geteri. Ariko ubundi narwo ko tunagusoma. Umva di kumbesha, nyirusha imyaka 2 kandi irabasumba, rero se muze kuntera ubwoba. Umva, uhita ubwira menshi, doreza agapira kacu, ubwo wasanga ashaka kukaduha nabi. Babwiye ko mu gapira atari akanyu, niba mwarakabyaye munyereke ifishi yako. Twe tubyara agapira se? Gashobora no kurwara, ubundi se mufite mituweli yako? None se sha, uzi kuboroka imigeri n'ingumi ko aribyo ugiye gukubitwa? Mbese ingumi zanyu zikomeye n'inyundo kandi zamenyereye gukubitwa? Ugize ngo Imigeri yanyu ikomeye na beto. Ariko ako gapira ni akacu. Ese gato, urakibuka ya kungufu yacu? Ndabona narakinye tariza ukagira ngo ni montage. Ugize ngo Yakinnye tariza. Ubu ngiye kubashwanyaguza nuko nishe yanara. Rwose tubareba dushwanyaguza. Ikibazo rero, iyo abantu bandakaje ndabahana. Rwose tubabarire, uduhe agahano gatoya, rwose twanakubeshyaga, nta kungufu tuzi. Akantu gatonya nabaha ni akahera? Buriya nta kintu mubonamo mwe. Umva, wahise tukibera inshuti. God, God, why? Tukaza tukanagusura. Ubwo mwebwe ntabwo mwambera inshuti, ubwo muze mumbere abapanga, muze shati twagiye. We Bwenge, iyo match muyisubike hano. Noneho waje wabaye umusifuzi. Umva, ibyo ntabwo by'ubusifuzi bikubwiye, hano nta kibuga cy'amaguru gihari, urikumva? Ugize ngo Ariko warebye nabi, ntabwo turi gukina football. Kuko muri ibi byana byinjiza n'uyu nguyu niwe iki nicyo cyabashobora. Ko natwe twakurenza igipangu. Ngenda muzana uriya mukobwa uje gusura papa. Bombo clap. Ese ko mumfata? Kudaseka ni uko wasekeraga papa. Ngiye ngusekera, urabona se we nagusekera? Noneho ugiye kundirira. Ase wambabariye. Mwarekuye uwo mukobwa, mwarekuye uwo mukobwa, mwaranze kumurekura, ubu ugiye kumbona. I am finished. Sha, ni uko umusanze ndwaye malariya sha. Ugize ngo N'ibicurane, imbaraga zanjye ntabwo. I am finished. Pe yigize iramba agiye kuhohoza sheri we. I am finished. Ako Bwenge, ibi bintu wigize ubundi ni ibiki? Ubu nabaye sente ya kane. Ubwo se uzabyigira kugeza ryari? Ubwenge so ni ibintu uri kunkora ubu ni se zino ngabo zawe none zo zavuye he? Twe twavuye mu Burusiya, twahawe umudari wo guterura ibiremereye. None se mwe mwaturaniza? Twe ntabwo duterura inzu sha, duterura ama etaje. Urumva abantu ndi kumwe nabo bundi ko waje kumara iki? Nyine nari nje gusaba amazi. Wari ufite inyota? Yego. Yego rata, reka nze nkwereke. Ubundi se muko uba hehe? Mba Kimironko. Hey, inyota ikuvanye Kimironko ikakugeza i Gikondo irakase. Ugize ngo iki? Yesu ugiye kuyimara. Si ufite inyota se? Si uri intore se? Yego, ndi intore. Natwe tugiye kwishakira inzira, ariko iraba mbi. Oya, ndayanywa, azananywa ahubwo. None se chéri, uramfasha kunywa amazi? Ndagufasha, urabizi ngiye rwose subize se, ndagufasha nta kibazo. Ndi kumva bakundana, nza n'indi bido. Bombo clap. Ariko rwose barakutobara basi ukamukoresha ibido yonyine. Ari kuvuga ngo inyota iramwishe, banguka. Bombo clap. Buri wese niye ikigundi ugiye papa. N'uyu nguyu ni we. Bumbure aya mazi mwe, aya mazi rimwe. Kabiri. What? Gatatu. What? Mana, fasha umugaragu wawe Yeremiya. I believe I can. Muri aho nitwa Elisa Ineza Kevin, mukaba muzi ku izina rya Bwenge. Ibintu dukina ni comedy kugira ngo tubakorere umunsi mwishime. Abana, si byiza gusubizanya n'ababyeyi banyu nabi. Babyeyi namwe, si byiza kubwira abana banyu amagambo akomeretse. Reka na Yesu yarabivuze ati: "Nimureke abana batonya bansange, ntimubabuze, kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo." Akandi kantu, ndabakunda. Simugenda mudakaze subscribe kuri Bwenge Nasi, muyikande hano. Bye bye. Yababwiye byose, ababwiye bye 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 bye. Bye.